neza nize komeze neza aho merereye mu cyo bigiye bitandukanye bigize isi mumaze kubashimira cyane uburyo mukomeje gukora subscribe comment and share uyu munsi rero ngiye kubaganiriza kuri ngiye Clarisse wanyawe Clarisse wanyawe okay umuntu wakuva mvuze ngo Clarisse wanyawe akibaza se nago ari wanyawe ngiye kubabwira nyine ngiyewe kuva hari abantu ejo bundi hari ikiganiro hari vlog nakoze ndi kujya mu rugo umuntu umwe arambaza muri comment ngo nihe mpamvu koko nyine wabonye ko mu rugo wa mu mudugudu ngo nihe mpamvu ngo bafashije ngo kandi mbona musa neza ngo ntacyo mubaye ngo ufite papa ngo ufite mama mbere na mbere uwo muntu kujya musubiza nago ngiye musubiza muri comment ntago wafasha umuntu ufite kuba umuntu ari afite papa na mama ntago bya muza gufashwa ikindi ntago kuba umuntu akeneye ubufasha ari ngombwa ngo abe asana bisibyo gusa nahise ngira igitekerezo avuga reka nzabaganirizaho gatoya kugira ngo bigire wenda undi muntu bikomeza yumve ko ejo nejo bundi ubuzima baba bukomeza nge rero ubundi igiye nizi ubundi musanzwe ngiye navukiye I Burundi urumva nyuma rero tuza hano mu rugo turaza tujya tuba ahantu ku gitega nyuma nyine urumva ari muto twaje nkambakamba urabiza ababyeyi bajye baba I Burundi kubera ibintu byo guhunga n'iki bakaba nyine I Burundi ariko ubundi ama inkomoko ya mama wanjye ni cyangugu hanyuma upo wanjye ni Butare urumva so rero ngo abantu ngo bibutare ngo bavukana gatatu yisumbuye ngo nibyo ara gatatu yisumbuye ngo hanyuma ngo bicyangugu ura arya abashi n'abagore baba bashi yo umugabo akunda inyama ko mamanye ibyo akunda akanyama azanyica rero niba nabivuze gutyo so reka mbakomereza ko nakari gaciyeho urumva twaje inaha nkamba kamba turakomeza tuba ahantu nzi twabaye ku gitega tuba mu gatenga tuba twavuye mu gatenga dutatuza kumumena mwumve ko aho hantu hose mwumva ngiye nta cyaro nyine nzi nago nigeze ngiye mba mu cyaro mu buzima bwanjye naho hantu muri vacances nagiye nakwita ko ari mu cyaro ni Nyamata ye kwa shangazi wanjye so rero ukuntu byagenze urumva mu rugo barashakishaga nk'ibisanzwe urumva mbere babahungutse bakaba bashakisha upangira umusanzwe n'umwubatsi noneho ngo nyine akajya higa ndabyibuka hari igihe kimwe umuntu yahaye papa wanjye umva yarakodeshaga bisanzwe mbere hari ukuntu wahitaga ujya mu nzu koko ni mwaga muhungutse ugahita ujya mu nzu gutyo nyine idafite nyirayo nyuma nyine baza kuza inzu yabonye nyirayo ya noneho urumva biba ngombwa ko dutangira gukodesha tumaze gukodesha inzu ukuntu babyitaga icyo gihe kuba waba uri mu nzu nyine ni ukuyibohoza ni ukugira gute sinago nabivuga neza ntaza kuvuga ibintu ntazi noneho kuyibohoza nibaza ko waba wayitwaye Burundi ariko ubwo juste ni kwa kundi waba ugahari amazu uhita ubamo nta muntu nyine afite nyirayo urabizi ko abantu mu gihe nyine hari ukuntu abantu babaga niba babaga barahunze nabo baragiye gutyo kuko urumva ari nk'ibintu na mu rugo nabo baba barasize kera ngo Ibutare ni cyangwa ariko urumva ubwo ntabwo bajya kubireba kuko hari ukuntu ibintu byo mu cyaro ugiye kujya kubireba hari ukuntu bizamo akantu k'agafaranga nyine ngo bagahita bavuga batushe ngo bagahita kugira nayo nyine bavuga ko uje kureba ibintu kandi warabisize igihe kinini numva bamuhaye imyaka afite papa wanjye ntabwo ibyo bintu bajya kubiburana so rero icyo gihe twese tuvayo duhita tujya gukodesha mu buzima busanzwe dukodesheje hari umuntu rero wakundaga papa wanjye amuha ahantu ho kuba numva mu gatenga aramuha twahabaye igihe kinini yari inzu nini kwa kundi inzu iba ari nini ariko itarangiye ntabwo yari irangiye ndabyibuka ntabwo yari irangiye ntiyari irimo na sima ntabwo yari irimo na sima umva icyo gihe nari mfite nk'imyaka ingahe nari mfite nk'imyaka nk'itanu ndibaza
ubwo nyuma rero twa dufite umutante araza aravuga gute mu bano hantu gutya na gutya ibikini bikiya rero ahita yari harano yari yaguze kumumena ahita aduhamagara araza nako aradusura ahita avuga ngo muze mugiye kuba hari mu byukuri aho hantu ntago hari mu rugo ntago hari ahantu yaguriye mama cyangwa se yaguriye papa nyine yaguriye mu rugo juste na hantu kwa kunumura ubufasha bwa tireka mu muwaye hano igihe kizagera nda mubona ubushobozi cyangwa se mugire ikintu mwigezaho mube hari ko aha muha ntagiha mubwenge ukigihe kiniki muzahava tuyenda rero turahaba usanga dushiremo intebe yadushiriyemo intebe n'inzu nyine yasaga neza bien sûr kumena hari heza hari na hafi mitani nabwo nzina yise njya ku ishuri njya amashuri njya primaire mitanyiga kivugiza niho nize ubwo buzima rero burakomeza tubayeho ebana kwibaze kuva muri primaire kugeza muri secondaire umva niho twabagasha twahabaye igihe kinini ya ubwo rero nyuma haza kubaho ngombwa ko umutante wanjye agurisha aho hantu numva agurishije aho hantu rero nta bundi buzima twari kwa ndabyibuka icyo genge rero ntararenga nuko nyine mba nanze kwinjira mu bintu byinshi ariko ngiyewe urumva icyo gihe niba umuntu aguhaye ubufasha nagaba gwa ubufasha bwose urumva papa nyine arahigaga nanye icyo gihe nkigera kumena none si niho hantu nzi nahise ntangira kujya kubyina ntangira mu itorero ryitwa niwe ryari naryita itorero ryitwa fondation bafashaga nabana babahunga ariko akoga nago bafashaga tukajya kubyina ikinyarwanda bagamo na moderne ariko ngiye mbyina ikinyarwanda bakadugiye baduha grindazi na fanta tukagenda tugasohoka tukajya gufata nk'abazungu kuri intercontinental cyari kitwa intercontinental ako kigiye umva nafite nk'imyaka nk'irindwi nyuma turakura ugucyo gihurumva ukira umwana uhembwa irindazi nakintu ubugera ariko nyuma utangira guhembwa uhembwa nka bitatu bingahe ndabyuka ngiye natangiye kugura isukari mu rugo nsha ndi muto cyane niga mu wa kane primaire kuko niga mu wa kane nitwigeze kujya kubyina muri stade ibintu byitwa fespade ya tugasohoka urumva umwana akagwanga 150 yabagari menshi gahita yaha mu rugo iwanyu bahita babona ko none ibintu wagiyemo naga ari ibintu nyine bya fake bidafite ikintu bimaze umwana atagiye kwigira ikirana n'iki n'iki so rero urumva ubwo mbayeho gutyo nkajya mbaho mu rugo buzima urumva mfasha mu rugo nanjye nagira icyo mbona nkagitanga papa nawe yagira icyo abona nyine mu kazi akagitanga ndabyuka icyo gihe umutante n'igihe yigeze gushingira mama wanjye yigeze gushingira mama wanjye botike kuri kontineri hari kontineri n'ubungu biracyari iyo kontineri nzayibereka keretse iba hari umuntu ari kuzi kumena arahazi iyo kontineri ukimanuka uriya muhanda w'amabuye hari umuhanda umanuka sezike nujya kumumenera iyo kontineri iracyahari niho yakoreraga akoreramo ashyiramo botike mva mu tente yamushyiramo botike ikomeye nziza kabisa imeze neza ari kumva kubera nyine abakozi n'iki byose natwe rimwe na rimwe tukaba turiyo rimwe bakaduturira nyine biza kugera igihe birahomba bihombye urumva sinibaza n'ikintu cyatumye bihomba niba umukozi yaribaga mama niba byaragenze bite sinibuka ko nari mutoya kwari n'umuntu ugeze kuzara dutubura ibintu by'amafaranga menshi urumva rero bigera igihe nyine birahomba bimaze guhomba mama wanjye icyo gihe nta kazi yari afite nyuma rero bamubaza ko yavuye aho ngaho ndabyibuka icyo gihe n'igihe twacuruzaga hahaho bwari nk'avoka iyo kontineri iri ku gikuta niba nagiye ku gikuta iri yegeranye na setandre setandre abantu bahigaga niba ari umuntu ise setandre abantu bajyaga baca bagacisha nk'utuboko muri senyenge bakaka avoka twarazibahaga urumva twarazibahaga tukazibanye urumva ebana twabonaga abakiriya bavuka byatari ukahita uzibaha ukazicengezamo urumva iyo kontineri byaranungukaga nuko twumva twe twari abana urumva umukozi agatuburira mama wanjye okay mama wanjye nawe yari mukuru ariko atari mukuru cyane urumva niba ubungubu mfite imyaka 20 njye kuzuza 29 urumva mama wanjye nawe imyaka iriho ntago yaratarasaza wenda nk'ubungubu si byo ntaramubonye so rero ubuzima burakomeza gutyo mama wanjye icyo gihe none butike yanze ageraho hari utuntu umuntu acuruza tumeze nabyita ikarito si mu iso yizi ikarito kuko undi muntu ashyira ibintu ku muhanda nyine hafi no mu rugo kasha utubombo uduki ariko reka basetse iyo umuntu ari umwana
y'umuntu ari umwana wabona ibyo bintu bisobetse nduvuga he nyumva ko nari umwana ibyo ntabyitaho cyane ntangiye gukura mama wanjye abikunda yose ko yabikundaga cyane none ndamwanira yo mama ngiye ibintu rwose birabangama ariko mu byukuri najyana nababwiye ngo ibyo bintu ntago biteye ipfunwe cyane cyane ko none ikindi kintu gitangaje ari ukuntu umwana aba ari nk'umuha mugenzi wawe akumva yabigusererezamo ngo mama wanjye ngashusa ikaritongo ku muhanda uko nyine uyu mwana abikubwiye ngo ngo nibwo itutangira kubyibaza ah ugahita utakubwiye se mama ko hano tudashukodesha ko nta kibazo ngiye basi ninzajya mbyina na papa kabayazanya amafaranga naye mama akambwira ati ngiye sinashobora kwirirwa mu rugo ahubwo none mama ngo usetse akantu kagashya kabagamo mama kabara kohereje arakina se tubugiye kunyicariraho ati ye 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 ukicara ufite isoni umuntu yakundwe tubishisha apungeraho ari ikintu meze sinzi ikintu nyine meze icyo giye byabanje kukungira ariko nyuma ndavuga ko sundi ah Ame ubyo kwicara ukaryuka rya nakabombo nakabisuka gahekenya na kibazo ah anyena nkicaraho ubwo bigeraho nyine urumva nayo ndikubwira story ikintu yagigenda nyuma rero urumva ababyeyi banje bagendaga bakura ariko ukabona nta kibazo mu byukuri cyo giye nta kibazo naga mfite ishuri nta kibazo niga none amashuri yange muri secondaire nise kwa kadafi rero ntago nigeze nishyura ntago nigeze nishyura narabyinaga ikinyarwanda bura cyaramfashije none nabaga no muri AR kwakundi nyine kuba muri ARG urumva mwa muri kubisobanukirwa nawe nabaga muri ARG ARG rero ntago bivuze ngo hari ukuntu nyine urumva sinzi uko nabisobanura abantu ariko barabizi ibintu bya ARG uburyo ujya nyine mu ishuri uburyo haba hari intuze yo y'abantu haba harimo abacitse ku icumu cyangwa se abana nyine abana juste babare escape cyangwa se abantu nakwita ko se bahuye nizo ngaruka sinzi ko nabyita ubwo ngubwo sibyo cyangwa se wenda ubaye ushaka kwifatanya nabo ukaba wabajyamo biterwa ariko icyo gihe habaga ari condition bagenderaho bitari ngombwa kuzijyamo cyane ubu ngubwo so rero ubwo nayo abagamo urumva ibyo byose byatumaga binyemerera kwiga ntishyura so rero ubwo icyo gihe nkomeje sezike ubwo rero buzima burakomeza buseze icyo kigumu ntikikibaho ubwo rero nyuma ahantu ngiye kubakomereza urumva ubuzima nago bwaga bworoshye bwaga bukomeye wa gushakisha ushakisha urumva mu byukuri twarafashwaga n'ubundi ubwo nubwo yenda twafashwaga n'umuntu wo muri famiye ariko twarafashwaga ni na byiza gufashwa utekereza ku kindi kintu urumva icyo gihe twe nta bindi bintu twatekerezaga urumva mu Rwanda bageze bumva ko ahantu turahafite nta kindi kibazo ariko ntitwatekereza ko natwe tugomba kuzareba kuzabona ko igihe kizagera aho hantu nyine ntube ukihafite rero icyo gihe nyuma umutante yaje kugira kuhagurisha hagurishije ubuzima twebiba ngombwa ko ari twe dutangira ubuzima bushyashya ndabyibuka nayindanyije secondaire ubwo rero ntangira no ngira imana nkamezi nkanga yindangije mbona akazi mu mujyi muri techno ntangira rero struggle zo gukodesha inzu mu rugo nkakora buri kimwe cyose urumva ari ukuntu umubyeyi yaba atangiye gusaza cyangwa se umugongo utagigenda neza nanjye gukora ibyo mama wanjye naramubujije gukora nyine ibyo bintu mbona atari byo ndavuga ibintu n'ubundi ari ukuntu wajyaga baza bakabikura ibintu byo gukura abantu ku muhanda ni bya kera nuko wenda kera batabikomezaga cyane bakaba bakuyeho ubundi ukaba wabikuyeho ubundi wabigaruye ndamwe byihore bitazagutesha umutwe ntangira gusaragoringa gutyo rimwe na rimwe amafaranga y'inzuka wayabura se cyangwa se akaza mu tundi tuntu so rero nibwo urumva abantu yo muturanye baba babizi ntabwo rero twege turi niba nabyitana urumva imfura ishinjagira ishira twege ntago ari ngombwa ngo tugaragaze kandi ntago rufunga ngo ntago twa dufite abantu bakadufashije cyangwa iki ufite famiye kwa papa yawe ufite amafaranga pe famiye kwa mama ifite amafaranga ngiyewe famiye yanjye rwose bafite amafaranga pe apana byo ibyo kwinginga barayafite ariko urumva okay naga ari bose ariko abenshi rwose barayafite ariko hari igihe ugera ukavuga uti so nago rero najya kugira abantu ibi nibi n'abantu batibwirije cyangwa iki se anijye abantu batibwiza bazi kumeze neza cyane ko ngiye ukuntu meze kugira ngo uzabone ko meze nahantu waga niga waga bazi ko ndi umwana wo mu bebezi ubanza watese ya ntago najyaga njya gutangaza ngo ngiye nkora ibi nibi n'iketse abantu wenda twaga twegeranye cyane babaga babizi ariko narafayitingaga cyane kugira ngo mu rugo ntagaragara nabi kandi nabo bakagaragara nabi ya agari ukwitaka niko bimeze nyuma rero urumva
abantu babaga muturanye barabiza rukuntu bavugaga ngo abantu bafite ibibazo bagira ibibazo by'ubuzima n'iki byo by'inzu bibagora n'iki nyuma rero icyo gihe natwe biza kugaragara ko turimo urumva byari ibyo kandi koko urumva nge nari umwana natangiye no gukora ibintu ndu umwana urumva gufasha natangiye gufasha gufasha mu rugo ndu umwana urumva rero ibyo bintu byose ubukora uri mutoya bigukuza imvura gihe nk'ubu ngiye hari nk'utuntu umva nzi bitewe nyine n'icyo gihe cyose ndi mutoya tuntu turaho ngaho ukabuzi ngo kujera ibiryo ibi n'ibi ukabuzi ngo yanga yavamo ibi ngibi urumva rero ni ibintu byinshi ugenda umenya nabyo bitari bibi so rero nyuma nibwo twahise tubona aho hantu mu rugo wabona aho hantu icyo gihe rero kuhabona byagenze gute bahabonye nge narashatse urumva muri 2020 nakoze mariage urumva koze mariage urumva niba wakoze ubukwe hari ibintu utagikora hari ibintu ntago nari gukomeza urumva nahise mbura n'akazi kandi urumva ntago nari kujya nishyurira mu rugo inzu ntafite akazi ngo ntago nari kwishyura mu rugo ntafite akazi ngo nge no guhahira mu rugo nkora ibiki byose urumva byari kwa bigoye byari ibintu bigoye so rero ndavuga icyo gihe rero mama wanjye urumva niba baramuhaye ubwo bufasha nahise nshima Imana ko byaragoranye cyane ku buryo hari igihe cyageze ebana ugakubita nk'amezi nk'abiri utarishyura inzu ukumva ni ibintu bigoranye ko ntago ukuntu tumeze ntago ari byiza kuba wava ahantu utishyuye inzu y'abandi biragora birababaza cyangwa se ngo ubone umuntu bagusohoye ndabyuka rimwe ebana nari ndi mu rugo ebana mama arampamagara ndamwana nese ko nta kintu ikintu biki noneho ngiye ukuntu meze nawe ndi wa muntu mba numva nyine nanone kujya kubibwira umugabo wanjye ari kumugora ntabwo nigeze mimubwira pe sinabeshya icyo gihe sinabimubwiye numvaga nyine ari bifata ukuntu akavuga se ko akunda umuntu iyo umubwiye ibintu byose azajya gusuzugura akakwifatira nibyo bintu abantu twimajina ndishashikira nyine ebana mama kabisa arambwira ati turagusohora mucecu turagusohora rwose ibi nabyo ebana aho rero niho Imana yatabariye ebana bamuha ahantu ho kuba hariya rero ngiye niyo mpamvu mubwira ngo ndabishima kuko byangabanyirije umutwaro ubu ngubu ikibazo nagira icyo ari cyo cyose mama ntago ubu wenda yakwicwa n'inzara ntago yaburara ntago yakora iki ntago ibintu biba bitaraba ntago ibintu biba byakabaye byiza mutaza kugira ngo wenda ndimo ndababwira ngo mumpe ngo iki ahubwo nuko ndi kubabwira story y'ubuzima bwanjye nsobanura na wa muntu wabonye buriya buzima ntago rero gusa nabi aricyo cyerekana ko umeze nabi ushobora no kubusa neza ariko ushobora no kubusa usa neza ushobora no kubusa nawe umeze neza ahubwo ari uko ari byo wigize so rero kuba wabusa neza ntago bikuraho ko bigaragara ko ukeneye ubufasha nibyo nabwiraga nibyo nababwiraga ushobora no kujya kubwira umuntu ikibazo cyawe ufite niba abibubireberemo kuko usa neza kumva ko nta kibazo ufite ibyo ni bibi ariko niba umuntu yakakurebye akabona ko hari ikintu aguye kugufasha kuba kubimubwiye nk'ubu nje kukubwira ko nshonje kubera ko nsa gutya ntabwo wangaburira se nta kintu ibyo ngibyo biba bivuze niba nakwegereye menya ko nshonje wowe umfashe ureke kuvuga ngo uriya muntu se ko asa kuriya njye kwiyanduza nisiga ibyondo kugira ngo ubone ko nsa nabi njye gukuraho ibi ngibi mu mutwe wenda n'umuntu wansukishije njye kubikora kugira ngo ubone ko nsa nabi kubera ngo ubone ko nkeneye ubufasha oya so rero nuko nk'uko byagenze mama abona hari ahantu so rero ntabwo ari ibintu biba byoroshye nabyo urumva ni kure ariko nta kure iwawe buriya haba ari iwe nta nubwo ari mu cyaro ko hari umuntu nabonye ari kuvuga ngo gute ngo utazi ngo ibishyimbo by'umushingiriro ntabwo ni ukuri mbizi pe ko sinigeze nkurira mu cyaro sinigeze mpaba nta n'abavandimwe mpagira ngewe nta bavandimwe mpagira banza ari nka famiye nk'umuryango umwe nabo baba hano Inyanza baba Inyanza so rero hari ibintu nyine ukabona nta kindi kintu cyo kubikoraho biba bigoye ariko iyo uvuye nko mu rugo utanga ubungubu kwa esanse yuriye ni 2 kuri moto ntabwo ari kure cyane nuko hataragira ntuza ariko njye nanabwira umuntu nzahagura ikibanza kuko nimo nari hazaba heza cyane sibyo so rero buriya bimpa amahoro cyane kandi nawe abatuje ntabwo yaburiya ukwaza hano kundeba mu rugo nanjye yo mukumbuye njyayo cyangwa se nkeneye kujya kumureba n'igihe mfata nk'igihe nkajyayo nkabona mwitaho nkavuga njye kumukorera utuntu kugira ngo abone ko ameze neza aba ari kumwe n'umuntu umufasha n'ubundi ntabwo aba ari wenyine ko mama ni mukuru murumva so rero niyo mpamvu mwabonye twabishimye
kuba rero dusa neza nago bivuze ko tuba twibagiye aho twavuye cyangwa se nago tuba twibagiwe ngiye umuntu ambwiye ngo afite ikibazo kinini cyari cyo cyose ntitaye kuko asa menya icyari cyo so nawe rero isomo naguha mu hano umuntu kwasa nagagomba gusa nibazo bye nawe niba ukusa ubushaka gusa nibazo byawe ni bibi cyane kuko nta na rimwe ngiye nigeze nsa nibazo byanjye kandi nago nabaga nayo buzibazo nta numuntu ugifa kubura ibazo uko byagenda kose urumuntu afite akantu kamushorogotora nubwo yaba afite amafaranga ntago kabura so rero nibyo ngibyo nari nshaze kubabwiraho mujye mwita ku bantu mujye ufite ubushobozi cyangwa se mujye umuntu akuganye ntukumve ko impamvu bikubwiye ari ukugira ngo umutarange cyangwa se umuvuge ahubwo impamvu bikubwiye nuko abonye ko ari wowe yakabwiye kandi ntukamwumvira ubusa mujye ubona ko ukwiye kumwumva so rero nibyo ngibyo nari ngiye kubabwiraho dukomeze dukundane dushire hamwe Imana izajya igenda ibikora neza nayo mpamvu ngiye ntabwo nyamba mu buzima butari ubwanjye buriya byari kuba byiza cyane nabishobora cyane njye kuba mu buzima butari ubwanjye nabishobora nkabereka ndi muri etaje nkabereka ndi he nkabereka nagiye muri za famiye zanjye nkabereka ibiki ariko ubuzima mfite nubwo ubwo mbereka nubwo ibitari ngombwa yego ntabwo ari ngombwa kubibereka ariko ndishimye ndanyuzwe ngiyemeze neza n'umuryango wanjye n'abana wanjye ukuri kubungu turashima Imana pe kandi nakera twashimaga Imana Imana rero hari ibyo igenda ikora kandi tukabona ko ari byiza so ndabakunda cyane rero Imana ikomeze kubarinda nkomeje kubashimira ubyo mukomeje gukora subscribe comment mukomeze mureba ibiganiro bya Clarisse kuri Clara TV show y'umunsi nari ndi siyaheze cyane kuko nababwiraga ku bintu by'ingenzi bijyanye n'umuryango wanjye nababwiraga kandi harabo biba biri bukomeze so naho ubutaha rero Ciao, ciao.